nongeye kubasuhuza mwese bakunze ba Pamisela TV show aho muherereye ahariho hose mukomeze kugubwa neza kandi nanone nongeye kubashimira uburyo mudahwema kunyereka urukundo mukurikirana ibikorwa byanjye comment zanyu iteka zingeraho kandi ziranyubaka kandi mukomeze rwose kugubwa neza kandi ndabashimira cyane. Kuri iyi nshuro nabateguriye ikiganiro cyiza cyane, ibintu 8 utagomba kwibagirwa mu buzima bwawe. Nta kintu gihoraho ibihe byose, nta kintu kitagira iherezo. Ntukigere na rimwe witesha umutwe ngo uri stress kubera kuko situation yaba mbi kose izahinduka. Do not stress yourself too much because no matter how bad the situation is, it will change. Ikintu cya kabiri nanone mu buzima utagomba kwibagirwa, if you want to be strong, learn how to fight alone. Nimba ushaka gukomera cyangwa ushaka kugira ikintu ugeraho mu buzima, ujye wiga kurwana wenyine, ujye wiga kuba wowe no kwirwanaho muri ubu buzima. Ikintu kigendeza abantu kenshi muri iyi si nabonye nubwo rutegereje uvuga ngo runaka azamfasha kugira ngo ngere kuri iki ngiki, hari umuntu uzamfata ukuboko. No, learn how to be alone. Kenshi twikorera abantu runaka agakwiye kuba yaramfashije, runaka agakwiye gukora ikintu nawe afite ibye arimo gustrugglinga nabyo. So ni wowe wenyine uzi agaciro k'inzozi zawe, ni wowe wenyine uzi icyo ushaka kugeraho n'agaciro bifite muri wowe n'icyo bivuze kuri wowe. Ni nayo mpamvu ukimara kumenya ibyo ngibyo ugomba gukora cyane, ugashaka inzira zose zishoboka ku buryo uzagera ku nzozi zawe wowe ubwawe. Ubufasha nibuza buzaze like an accident, bizaba ari amahirwe, ariko nanone nibutanaza ntibizatuma usubira inyuma cyangwa ngo ugume ku rwego rumwe, ahubwo bazasanga nawe hari aho wageze iki wigejeje. Ikintu cya gatatu nanone mu buzima utagomba kwibagirwa, never judge someone by opinion of others. Ntuzigere ucira umuntu urubanza ugendeye ku bitekerezo by'abandi. Wowe iteka ujye wirebera ukora ibintu byawe. Barakumbwiye irasenya, isenya ingo nyinshi, barakumbwiye irateranya, nta kintu na kimwe ijya yubaka. Ariko hari ikintu kimwe abandi tuzajya tumenya, uzi ko umuntu ashobora kukwanga akaguteranya. So ntabwo umuntu ukundwa na bose. Rero kubanga runaka ngo baramumbwiye ngo ibi n'ibindi, no. Icyo kintu nimba ari ikintu kibi cya mbere kandi gisubiza inyuma, kandi n'umuntu wabikoze akazabona ko yibeshe, ni ikintu cya mbere. Icyo nicyo cya mbere kibi cyane mu buzima. Abanyarwanda bura turabana beza, uzi ko umuntu akwanga akaguhimbira kesi za guteza uruga, yamara kuyihimba aho babera beza cyane akayishakira abatangabuhamya, sasa noneho kirenzeho akayishakira n'abahanuzi bo kuyihanura. Abantu turi abantu beza cyane. Ino point rwose muzayikomereho cyane, ntuzigere ucira urubanza ugendeye ngo runaka baramumbwiye byagenze gutya na gutya. Ikintu cya kane mu buzima utagomba kwibagirwa, utagomba kurenza ingoyi, never stop learning because life never stops teaching. Ntuzigere na rimwe urekera kwiga, kubera ko ubuzima bwo nta na rimwe uzigera burekera kukwigisha. Mu buzima umunsi ku wundi wigiramo, nimba uhuye n'ibyiza uyu munsi ejo uhura n'ibibi. So ntuzigere na rimwe urekera kwiga. Icyo unyuzemo uyu munsi, nimba uyu munsi wababaye ujye ubyigira uvuga ati uyu munsi byabaye, ariko nimba ikintu cyakubabaje uyu munsi byaba ari agahinda kandi binababaje kuba icyakurijije uyu munsi, nimba utakikurijije nta somo waba warigeze na rimwe ukuramo. Ikintu cya gatanu mu buzima utagomba kurenza ingoyi cyangwa utagomba kwibagirwa ni never lose hope, good things will come. Ntuzigere ubura icyizere mu buzima, ntuzigere witakariza icyizere kubera ko ibyiza biri imbere. Umunyarwanda niwe ukunda kuvuga ngo ibyiza biri imbere. So ntukabure icyizere. Iyo wabuze icyizere, ibintu byose mu buzima nta n'ikintu wagera udafite kwizera. So aho ushaka kugera urahazi, ugomba gukora cyane kandi ukizera ukavuga ngo byanga bikunda nzahagera.
utizera rero n'ubundi nta kintu wakora, kuko ibintu byinshi byiza biba biri imbere, kandi utabashije gukurura n'ubwonko bwawe n'intekerezo zawe ngo uvuge ngo uko byasa kose ingorane n'intambara ndimo ncamo uyu munsi, ariko hari ikintu nkumbiriye kandi nzageraho, nta kintu na kimwe nanone wazigera ukora. Ariko iyo wizeye uravuga reka nkore, maybe one day I will achieve more, one day nzabigeraho, one day bizagenda gutya na gutya, kubera iki urabyizeye. Ikintu cya gatandatu utagomba kwibagirwa, believing in yourself is the first secret to success. Kwizereramo wowe ubwawe, kwigirira icyizere wowe ubwawe, niryo banga rikugeza ku ntsinzi. Kubaho wifitiye icyizere ukavuga ngo njye ndashoboye, mfite imbaraga izi n'izi ngizi kandi nabigeraho, why not? Ntuzategereze ko abantu bakubwira ngo ushoboye iki ngiki, no, ahubwo wowe bereke ko ushoboye mu mwanya kugira ngo bakubwire ngo ushoboye iki ngiki. Ni wowe uzi imbaraga zawe, ni wowe uzi n'intege nke zawe. Abantu icyo bakora benshi ari n'abaza ari abo kuguca intege gusa, n'ibyiza bakoze bakabibonamo ibibi bakabigoreka. Nabwo ntacyo ushoboye, waririmba uririmba nabi, wavuga uvuga nabi, wagenda ugenda nabi, ariko wowe ubwawe wisobanukiwe ukavuga ke ukiyakira, niho hantu hambere intsinzi yawe iba yabonekeye. Niryo banga ryonyine ryakugeza ku ntsinzi. Ikintu cya karindwi utagomba kwibagirwa ni always remember that your present situation is not your final situation. Situation urimo uyu munsi ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima bwawe, ntabwo ari ryo herezo ry'inzozi zawe, ntabwo ari ryo herezo ry'icyo uzaba cyo. Uyu munsi wenda uri hasi uri kubona nta kigenda, ariko icyo uzaba cyo kirahari kandi uzakigeraho, kandi baravuga icyo uzaba cyo kiraharanirwa. Ndumva so ugomba kubiharanira kandi kuzageza igihe uzabigereraho. Ikintu cya munani cyiza cyane kandi nkunda kurusha ibindi, kirusha ibindi, the world is full of nice people. If you can't find one, be one. Isi ni urwunge rw'abeza gusa, ariko nimba utabona n'umwe uzagerageza abo wowe. Iteka duhora twifuza ko abandi batugirira ibyiza, tukavuga runaka ni umugome, runaka ni umuhemu, ariko just nawe uzabaze wirebeho. Nimba runaka atari mwiza, wowe uzabe mwiza. Abantu twese dutekereje gutya tukaba nubwo runaka atambereye mwiza, reka njyewe mbe mwiza, byanga bikunda isi yarushaho kuba nziza. Murakoze cyane rero ya Pamisela TV show. Ibi bintu mu buzima n'ubikurikiza ndabizi ko bizagufasha kandi bizakugeza kure. Murakoze kandi mukomeze kunogerwa na gahunda za Pamisela TV show. Ikiri kiza kuri wowe nkuko nabikubwiye nicyo mpora ngambirira kandi ntekerezaho. Mukomeze kugubwa neza, tuzabonane mu kiganiro cy'ubutaha. Ciao ciao, ndabakunda cyane, Imana ikomeze kubandindira. Bye.